ntago muri babajura b'ikigali shaka. Oya. Ntabwo turabajura. Ko mbibona mu maso. Oya, ntabwo ndumujura. Abajura se kusanga ari babandi bihinduranya. Ariko twe ntago twihindura. Nibyo rwose. Muse. Turabajura. Bakwita kwita nde? Nari ni square. Square. Nari nje nyine. Ai, ari umukobwa nashakagamo. Nagari wowe. Ya, nange nta. Na. Ufanye muse, muse. Ariko yuwige yampereje aha umuntu arazamuka urutindo suru yambwiye ngo nicare kuri ka gatindo abona ariko era moto se burane yari muzanye rakaje inyuma yayo gatanga se bundi buragiye kumwe I'm going to go to the house. Koko kakazi ko muri uru rugo mukabyaramwe n'izi nkweto ziba ziri kumbona simperuka kuzambara meruka kuzambara nkizigura ako abahungu nabo baragowe si buriya ndaza gushaka umuntu ndagapfa nkuri ndi yakoza sokana mu birori dore turi hafi no gushyika kuri Severante Jenga fasha siyo ana miki gihe zana hano kuzukuru kanje ntera hari yasha Tere hari. Dorangi muzwe. Eh. Sawam uzukuru kanje we. Tere neza. Nibyo. Gira nibyo. Kugira muri Kigali hakonjera. Meze neza. Hari umukobwa nkunda muri iminsi cyane. Eh, kagire inkuru mbwiye. Arankunda fo urumva nimvuga ngo arankunda byumve fo cyane fo sana ndabyumva asigana nandota ndabyerekwa nyine ko ari kundota none se wamuguriye pampegis abakobwa ariko bakunda ko ah ni protegis waraze muguriye wapi ndazimugurira uyu munsi mwigize musohokana se nibura muragendana gahanda agatoki kukande wapi ko tugiye gusohokana ariko uyu munsi nibwo birapa yarankunda rega ubyumve ko ankunda aragukunda yumva umuntu asigaye arara ndota asigaye ndota urumva arandota biswe wamuguriye se ya nayo nayimugurira uyu munsi kubera tuba dufite akazi ka buri munsi tukutugira izo twambara ku wa mbere yeah. Kwa kabiri ariko se ndashimye muntu azambaye ibyo bigera hano ra ura narakunenze reka ngubwi urubona twambaye gutya ni mu rugo tuba turi gukora relax twituje nyine ariko iyo ngiye hanze nambara ibigera kubirenge nabo navamo hano ntambara ibigera kubirenge kandi ngomba no kukubahisha oya nibyo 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 ariko rero arabasore nabonye ku mugoro banatembereye ara mu muhanda bona bambaye ibigera ha babasore bona batoye nibyo byawe mbonaho nabandi barasutse mu misatsi nyuma kubera bintu byaje n'ibiki cyangwa wenda bayinka rega turi mu minsi ya nyuma yego mu minsi ya nyuma we he ni minsi ya nyuma abo bona bo ariko reka nkubwize
gerageza kwihangana ziko minsi mike nzisubira mu cyari wacu ariko ibintu byo kukubonana n'abahungu bakatakata hani wawe nge ntago nzabyihanganira ko papa reka mubwire buriya kubera ko mukuru wanjye hari tubana ntago nakwiyenda rikara arampugura akanyereka ibi kandi kwako nawe yabyaye yabyaye mu rugo azi byinshi kundusha kabisa karakana gafite ni disipuline ni disipuline okay kubera ko kiga mu mashuri regahenze mama base bakita umva matoha wikirumbaza ibintu byinshi uyu munsi gahunda mfite ni uko ngiye kumuterera ivi bikava mu nzira bya bibazo byose waruri kumbaza Turi matwana wasekara nuze kuseka wiseka abantu Mani wiseka ibyo nkubwira n'ukuri c'est vrai ayiwe uti ngugiye gutere ivi uyu munsi ya gutere ivi uyu munsi kumukobwa unkunda ishano ryaraguye ibyo se nishano no Nimba sino gucika umurizo nakafutu akafutu rakaze nako kara umotse none se izina yurarize izina ye izina ndarize ejo na narebye kuri nimero ye yampaye ndiba kuri momo amazina ye mitanyamenye bamwita Karire uti warebye kuri momo yego ariko abasore bikigi nuko se muhuhu umva nkubwira n'ikindi utaruzi kugira ngo womere ko ankunda koko yagiye kuvoma ndabimenye bamutuma ku isoko kuzana umuneke cyangwa se fanta n'ibindi nabyo ndabimenye ibaze yuko niyo ari gukoropa iwabo ndabimenya kubera ko hari igihe ajya hanze gutora iturusho hanze urumva ko mbimenye noneho ikimenyimenyi noneho iyo duhuye mu muhanda araseka kusurumva uwo muntu atankunda utarankunda Rangu cyane iyo duhuye araseka araseka nyine sata nkunda ni he ariko mato wabaye ute wagiye wemera sha wagiye iyo uri kumbwira ngo araseka namba na gaseka yego arambo na nibyo umpururije nkaza namba ikabutura ibi bodaboda ngo herekeze ngo ugiye ngo hayo ugiye gutera amavi oya gutera ivi umva sahubwo kuyaba mu mutwe n'ibitekerezo biratoka vuka ntukanesha n'umwanya sore by'iki gihe byabaye bite ngo nuko nko iyo mubonye umuntu agiye kwirongorera mutangira kumugirira ishyari mu ugasanga nago mushaka kumwumva ibyo avuga he ngo ni mato manison uzabibona nzanye vitasiyo ariko ntinjire numvisha ari umwarayi muvugana Numva ari kuririmba utuntu ngo Karire Karire mukobwa nkunda Karire Karire ubwo rero naraye mvumviriza ariko nta kibazo Karire nta kibazo mukobwa wanjye ariko urabizi nanjye ngomba gutere twanka zaguhesha ishema mu bandi ibyo Karire nukuri niyo mpamvu ariko uba wanyumva si murara kuririmba bira n'ibiki Nibyo bigezweho. Reka. Nibyo bigezweho buriya mwebwe mutereta ba mama. Ngo mwabaguriraga ngo isigara y'itanu. Niko nabyumvise muduha story. Meruka baho za ore foro ngo biraba kuririmba biranyira biba kuri ore foro. Cyangwa se oya indirimbo kuri ore foro kuri za kasete. Oya, ibyo nta biri. Za kasete nyijyane. Ni ukuri da. Neza ibyo wumvise ko bandirimbiraga bisanzwe ku munwa ubwo ngubwo kandi iterambere ryatuzanye n'amatelefone ubu ngubu ntabwo ari nk'amwe mwagendaga n'imisozi n'imisozi mugiye gutereka nabonye musigaye murara muzamura mucya ariko rero ibi bintu by'ibisipa bipe nabonye abana banywa bavuye ku ishuri muri za primaire iwacu sinimenyereye none hano ahantu hari akantu kagwa kahiye ako muzeyi wagiye hano hepfo nta hantu hafi dufite babikora cyo kwa cyahantu uri nabonye harimo akagendo kandi mbona wananiwe ntiwanagerayo oya ndajyayo byo kungana ibyo koko undi rero mukobwa ndanamukunda kuko niyo yayo sibundi babanza gitoza uburyo ki ndaza kuyitara yicaye ahangaha
narangiza gakingura numva nkahita nza. Ariko mu by'ukuri buraho uhagaze nk'aho ngaho cyane yuko araza guhita akingura aho guhita asha ivi ry'ibumoso ntabwo ari ryo ripfukama ahubwo sigara ufuri utwo tuntu twanyu ubwo mukecuru mu cyaro namagara umubwire ko nzaza mu cyumweru gitaha. Ego baba arahamagara nimugoroba baragara gucyara gukunda. Sawa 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 sawa. Ngaho ariko banguke nyamune kugende no mu muhanda neza. Yego. None se kugiye nta mafaranga urayafite? Oya da, n'usigiye ngo si hafi ahubwo mfasha bino bintu byanyu. Uraza ubifatanga. Ndaje. Nge kureba aho rwahiye mbe nk'ababana ngo agahiye mukaza na karyoshye kamwe maze mbambure. Sawa sawa. Sawa sawa. Oya n'ukuri sawa rwose. I'm going to go to the house. Jesus! Jesus!